Ese ni ikipe iba iya kabiri mu byukuri iherekeza Mali yamaze kwibonera itike ya kimwe cya kabiri itsinze Congo Brazzaville kuri penalty 5 kurenye. Ni Patrick Aborigina ndetse nanjye Rugangura Atom tugiye kubafasha kugira ngo tugeze umukino kuri Radio Rwanda kuri Magic FM 97.7. Atwiza ko ibintu bikomeza kugenda neza cyane. Pati nguri neza ya Ken nziza. Sava mon frère. Sava sava. How are you? I'm fine. I'm good 100%. Nizera ko umunyarwanda wese. Kabisa. Umukongomani wese. Umukamerune wese bameze neza cyane. Tugiye kubara minota 90 ishobora kuba 120. Tudatinze umupira watangiye 11 bawutangiye atse. Kabisa 11 bawutangiye twihuse rero reka tubere ku ikipe y'igihugu ya Congo. Nizamo akaba Arobita Leima Tampi akaba yambaye nimero imwe mu mugongo. Hanyuma kuri gatatu arakira umusore w'umuhanga cyane Juma Shaban. Ni kuri kabiri mu mbabare Juma Shaban akaba afite imyaka 27 akaba akomoka ahari ya Chindu akaba akinira ikipe ya Vita Club. Kabisa nyuma gato cyane kuri uyu musore ni umusore wambaye nimero 12 akaba ari umwe mu bahanga cyane twa Ernesto Luzolo Sita akaba yambaye nimero 12. Hanyuma rero mu mutima wa defense muri defense ya Congo hari umusore bita Idumba Fasika muto cyane imyaka 21 nimero 5 umugongo wakina mu ikipe ya Tepe Mazembe. Ariko ni umusore wa nimero 29 twa Henry Kinonga Baka akaba ari myugariro ukomeye cyane ikipe ya Mutima Pembe. Hanyuma rero wakina hagati mu kibuga kabisa muri ikipe ya Congo mwakira umubandimwe ba nimero 10 nenye mu mugongo nimero 10 nenye mu mugongo rakaba nta wundi ni Masasi umwe muri yagize covid hambere mu mikino yabanje. Masasi rero akaba ari umukaseri imyaka 29 Amede Masasi wa Tepe Mazembe. Ari kumwe kandi n'uwitwa Mbusa Mumbera nimero 18 umusore imyaka 29 akaba akina mu ikipe ya Fin Club nawe. Hanyuma rero mu bandi basore kwitondera cyane muri ikipe ya Congo Kinshasa akaba arimo uyu musore w'umuhanga cyane wambaye nimero 25 mu mugongo akaba yitwa Kabangu. Kabangu izina rizwi cyane muri Congo Kinshasa. John Skadima Kabangu imyaka 27 ibiro 89 mu ikipe ya Motema Pembe. Imbere gato cyane kuri uyu musore akaba ari uwitwa Makabi Lilepo umusore w'imyaka 23 uturutse izamu ryana cyane wakina muri Fin Club. Hanyuma rero uyu nimero 19 ni izina rikunze kuba rifite abantu benshi muri iki gihugu cya Congo akaba rero yambaye nimero ni rutahizamu nimero 19 nibyo uca ku ruhande rw'ibumoso cyangwa se rw'iburyo biraterwa n'amahitamo y'umutoza akaba rero yitwa Mayele. Mayele nimero 19 mu mugongo Fisto Kalala Mayele. Kabisa akaba rero ari Congo ko obzifashe 11 ba Congo kuri mu kipe rero ya Kameruni mu izamu uyu muvandimwe wambaye nimero 13 yitwa Hashu Kelizo akaba akina mu kipe ya PWD yo mu gihugu cya Kameruni. Hanyuma rero mutima defense nanone muri ikipe ya Kameruni akasitwa Banga akaza etame nyuma gato cyane ni Hamudu na nimero 92. Hanyuma kuri gatatu akaba yitwa Keuni agatima kibuga ni Ukine Chakude na nimero 8 akaza Fiso wambaye nimero 22 n'esheshatu n'umwe wakinnyi b'abahanga cyane akaba yitwa Penda Gabriel Fis. Hanyuma rero hagati mu kurani rw'ikipe ya Congo ya Kameruni nanone akaza umuvandimwe yitwa Ngwana nimero 27 rwanda rimwe ni Asomo batakije Njenge inyuma gato cyane akaba umuvandimwe wambaye nimero 7 akaba yitwa Nyakayire akaba rero ari bo babanje gukorana mu ikipe y'igihugu ya Kameruni. Umusifuzi uyoboye umukino yitwa Mohamed Morf Ed Mansour ni umunyamisiri akaba ari gufatanya n'undi musifuzi ukomeye cyane akaba yitwa Isa Yaya ni umunyacadi. Hanyuma kandi yitwa Atla Amsadi ni umunyaribiya. Hanyuma umusifuzi wa kane w'uyu mukino akaba akomoka mu gihugu cya Algeria yitwa Rahulu Banraham. Derby muri Afurika yo hagati ibihugu bikomeye cyane muri ruhago y'Afurika abantu bari Bamenda majyaruguru ya Cameroon abantu bari Douala mujyi mukuru w'ubucuruzi muri Cameroon Yaounde abantu baro bita Bafoussam ndetse na Garoua aho ni imijyi itandukanye Cameroon ikaze cyane. Hanyuma rero twavuga iki ku bantu batwumvira Kinshasa wongi bambariza icya kibazo gatoya ugeze kubabaza baze gushaka igisubizo abantu batwumvira Lubumbashi my friend abantu batwumvira aho bita Kindu Bakongo ariko hafangaha Goma Bukavu mugomba kuba muri benchi mutwumvira Kisangani umuvandimwe arafite akabazo gato cyane mugomba kudusubiza. Nibyo nabajije ngo lero eza bitumba yankoyi na nkosi nini ekolonga
Koze cyane. Merci beaucoup papa. Kabisa kabisa. Eh. Ukoresha rero IG, Instagram yacu Radio Rwanda, Facebook yacu Radio Rwanda. Twitter ndo yacu ni Radio Rwanda cyangwa Serbia baza guhitamo kabisa. Rwanda Broadcasting Agency sundi. Tugende twiganirira. Tuzare kugera tubakira telefone. Icyo nzico hagiye gucwambaye. Bizitse byavuzwe mbere no mukino tubigerengeje twebwe rukino ariko twamenye ko hari abafana benshi ba Kongo bagiye kuri ambasade ya Cameroon ikinshasa urumva urabizi ibintu bya Covid Cameroon ishobora kutara byitwayemo neza ko ntabwo nakumva uburyo abantu 12 barabonetse mu 12 13 medical mu ikipe y'abaganga ya Kongo na witwa Frederic abo nibo batatu muri 13 Nanezo urumva atari makanga harimo tena nuko wenda abantu ntabwo umuntu abihagazeho neza ariko nicyo cyasho cyonyine cyaba kigaragaye kuri Cameroon iri gutegura ino mikino niba bari baragerageje gukora ibyo bintu byo kurekera abantu ko barwaye ariko ibira mambo abakinnyi bose navuga ko afi 90% barahari reka twirebere uyu mukino kabisa baracyakunda kurana n'abasore cy'ipe y'igo ya a Cameroon sivuze avuga ati mwakose amakose ni kufra cy'ipe y'igo ya Cameroon Kofre ekipe y'igihugu ya Cameroon ikosa bakoreye umuvandimwe Jean Joseph Yannick. Attention, bamukinira nabi cyane. Ni Felix Ukine Tshedude. Aya, pasi nyuma gato cyane ku muvandimwe Pierre Tamé Matanda. Terimo pira muri imbere, asore b'ikipe ya Cameroon. Kori kosaria, kofre ekipe y'igihugu ya Cameroon. Karta mona n'umusifuzi. Arayizamura, aravuga ati ceceka ceceka wawe Henoki inonga baka. Enoki nonga baka ikarita mondo ntandwe rwe bayihaye ubwo ya Ernest Luzolo Msita Sita msore wa Vita Club sio rugukira kuri gatatu kabo eh nibyo kuko impande zose z'inyuma za Congo Ernest Luzolo Sita kindi kipe ya Vita Club nibyo kabisa ikarita mondo ya muno gukino kine nabi nibyo aya kofra rero y'abanya Cameroon Ibisamagwe bya Kongo ni intare z'inkazi za Cameroon ni iki kiri kini ariko rero ntabwo ari bisa none se Leopard ni igisamagwe ni ingwe ni ingwe igisamagwe ni utuntu turi aho ngaho tuba duhinga ingwe ni ingwe yuzuye funu koko ahubwo avuga uti ingwe inyaruka muri aho nimwe mu nyamaswa zinyaruka siri bo ihuta cyane kandi gira imbaraga cyane byo kuvuga ngo umuntu ni wazana ba Bolt biruka nk'inshuri 10 kumusha ehe nta wayicike aho wayicike ni intare umwami w'ishyamba kabisa Ninde hano uza kwitwara neza kufri ikomeye cyane kufri ikomeye cyane hehe gato cyane kandi uburyo rwa Cameroon bwa Fronde bw'umusa b'ikipe ya Congo reka turebe iyi kufra niba ndabane neza ni Jomer Marius ngona ati ati ugiye kwitera ni Njenga Joseph Yannick Njenga Joseph Yannick attention Njenga Joseph Yannick agiye kwizamura kufra ya Cameroon attention Njenga yaba kazi Umusifuzi aravuga ati mwitegure ari kumwe na Felix Ukine Tshedude Attention umusifuzi aravuga ati reka maze ntiyarangiriza abantu hano Umusifuzi Mansour akaba ari umwana w'ukomoka mu Misiri uyoboye umukino Njenge na Tshedude bahagaze ku mupira Attention Hejuru Njenge Joseph Yannick Pira utara juri samo Njenga Joseph Yannick kwigeza no gukina mu Busuwisi Umusore w'imyaka 33 y'amavuko wagarutse muri shampiyoni wabo Tera ni muso nziza umupira uca hejuru Uyu mupira ni umwe mu mikino baramutse bafunguye Buri wese nta gakina nta mibare twabona umupira mwiza cyane mu by'ukuri Kabisa twabona umupira mwiza cyane ku Cameroon muri iyi style yayo imikinire nta yindi ni ikintu cy'ikiboko ni ikibaraga kabisa ni fizike nta kindi bakoresha barakubyiga bakagutsinda mu gihe Kongo iyo tuzi ko ni abasore ba technicien ibyo nta muntu utabizi ukurikirana umupira wa Kongo mani ukurikirana n'abakongo mani bakina cyane cyane bwo tamasimbi n'aba papa bashira baro hasi bakagucenga bagatanga pass mu gihe Cameroon ni ugutera baro hejuru barashibura ubundi bakakubyiga wagwa mugahura bagaruka stile ebyiri zitandukanye rero zatuma turi mu mukino mwiza kuko mwari bariza mu cyaro bariza mu cyaro katurabe n'imishe mikamishe Attention, bamukorera ikosa ariko munyakameroni arawutswa na Steve Roberto Keuni comeka pase barazamuka biwukana cyane na Cameroni Attention, comeka pase Gabriel Fispendo comeka pase
acomeka pose kabisa muri box ariko Hamura uza ngo agwane n'umupira mu ncundura umupira utimereza muri ya Kongo bo kangumana barongera bari kipera neza nta munota wo gutakaza nta munota dore turi munota 9 mu kino ubusa ku busa ariko hamaze kugaragara mu buryo nka bubiri no goenda bazamu batari bahabwa akazi ariko ubwo uburyo bwo kwinjira mu rugo rwa mahina urubuga rwa mahina niko nine muntu hazanye cyo kinyarwanda uramuzi urugo rwa mahina nimuze vya karinda vya tetra kare ka kwigendera none se urushundura byo ni ndabuzanye ubone ni muri abo sa shundura nawe ni waruzanye basotse mu gitabo yise rwanyeganyeze rwanyeganyeze icyo gitabo cyanye yajya kugeza umupira akajya gucuruza kuri stade urebara abahungu be batsiri ari kugurisha rwanyeganyeze naho rero amateri mwe namwe yaziye ko mwanariza muke atasaba ko rero kosa ko musifuzi Mansour aravuga ati nacyabanye rekipera neza cyane Solomon Ale Mbanga bari samukira abanya Cameroon kandagira umuntu hariya umusifuzi aravuga ati mwakoze ikosa ni kufra ikipe y'igugu ya Kongo neza neza murongo kwa mu kigo kabiri ikosa bakora yo mufarinwe Masasi Amede aba Kongo mane bakubita ndomboro ya Solo muri stade Undi mukongo mana tsinzi gitego azanye ibintu bya fimbo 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 nabanya hone benshi muri Afrika sige baserebura kuriya nabonye Togo nabo batsinda igitego abonye ko batsinda icyo gitego cyakari batsinza amavuru eh bakayaserebura bakoresheje fimbo garagara ko mukongo mana ku bintu bijyanye naho se nsoma byinshi kuri iki gihugu muri everyone yawo mu muco muri Afrika cyane cyane umuziki wabo n'imibyinire yawo kabisa ninini cyane kuburyo umuziki wabo amateka y'umuziki wabo ushyira muri generation zigera kuresha kabisa ubu ni generation ya gatanu turimo rero y'abana basore ba Fally Ipupa n'abandi urabona ko akantu bazanye mu muziki mu mbyino ntabwo gatinda kwamamara cyane hirya muri Afrika no ku isi kabisa kufra Kongo kandi gato cyane amusamo matampi ngumbi lei akaba na kapteni w'ikipe ya Kongo myaka 31 yaragiye guhindura Siria ganze kugira ngo yongere bamuhe izindi zishobora kuba zaba ariko se mufitinga neza uri uko muzamu yasimbuye mu ikipe ya Kongo Kidiaba Robert Robert Kidiaba kuzanye celebration nazo zama mayikwisi cyane zo kugenda ubyinisha kabuno ukavamo mwiza ukagera ku murongo wa kabiri ugabanyamikibugamo kabiri yaje gusimburwa na matampi rero mwizamu ubona ko nawe amaze kumuzamu ubukombe cyane muzamu bigaragara ko uretse ururwe rwiza rw'inzoba ariko hari akantu kandi aba yaratambitse mu byanze bikunze cyane kabisa ubu rero akaba akina muri ekipe FC Renaissance iwabo hariya i Congo tari umupira nabi umuzamu Hashuke Rido muzamu ekipe y'igihugu Cameroon umupira uragenda urarenga Attention, pira suira muri defense ya bakongomani, umuvandimwe Nathan Itumba ni Nathan Itumba fasika nibyo. Agonga pass kwa Ernest Rusolo Nsita. Sizima gato cyane kwa Nathan Itumba fasika, utema defense, atema pira muri muri cyane rashaki ishimo vandimwe mishe mikamishe. Bari samukira kwa ngomani kurana ku buryo. Attention, gunda kurana hariya cyafite umupira, aragusiga. Attention reka turemerezo. Pira Mador Juma Shaban Ariko Ashaka Gutera Adagaritse umupira ntiyawushyira ku kiranya neza bwari buryo bwiza cyane Kongo yaribonye barashotana olala barashotanye ntabwo bavuganye kandi umupira wajyaga mu izamu umupira wajyaga mu izamu mbonye kakazamu kameze nk'akana wa Kameroni undi Kameroni ni igihugu cya mbere ngira ngo no ku isi kimwe mu bihugu bya mbere ku isi reka mvuge cya mbere ku isi ariko kimwe mu bihugu bya mbere ku isi byagize abazamu beza ibyo uzayibaza ahantu hose n'abakuru akiseri bazakubwira kuko uhereye wenda ku bazamu nka Thomas Nkono unigeze gutwara mu Ballon d'Or nyafurika mu kinyi mwiza mu gihe cye ugashyiraho Joseph Antoine Bell kabisa aya ba muzamu ukomeye cyane ukazamuka noneho mu myaka mu ntangiriro z'iki kinyejana abantu nk'aba Idriss Kameni so mwibuka muri zamaraga n'ahandi se Carlos Idriss Kameni cyane yarakomeye cyane uno muzamu mwiza cyane wajya kureba ba Onana ubu tuvugana muzamu wa mbere muri Ajax Onana ndabe ufatwa nk'umwe muzamu bari zamuke Kameni hano akase ba Kameni bari zamuke yereka turabe Gabriel Fispenda changa Martin Oyika kwa somo tere ku munsi hasi hariya tere ku munsi hasi hariya njenga Joseph Yannick Umusifuzi Mansour aravuga ati ni ku Fly Chip ya Cameroon. Uyu musore ngo ni njanga n'umusore muhanga. Ano horetse n'ubuhanga bwabo babiri bisore.
sinzi ibintu muri Cameroon ibarije ariko nta mu Cameroon ninzi nwabo wenda yo hora no mu Cameroon n'umunyamakuru zabarebe wena muri akazi dukora uzahora no mu Cameroon ne umu professor boss yo ari biganje kapsa ku France za Cameroon leli ya notable aya katara ko France pe juga Cameroon sasa ngiye guterwa no mu farwe Felix Ukinete Dude Felix Ukinete Dude. Attention, il y a qui t'aime bien quand tu as la plante de motion. C'est où de Félix Mbereizo, Mariko, Gonga nous montre que nami matin pingum bilay. Captain nous a montré pas Gonga et toi Fortaleza. Neza chan capsa. Oh. Gonga, osez comme lui yichani, yichini shirozamo watatu watanu kani. Kubera Covid. Kubera Covid. Ibibazo bya Covid case nyinshi zageze zigaragaramo aho abakongomani hafi ya bose batemera koko yari Covid kwabwo ari ibintu Cameroon yari yahimbye kugira ngo batazahura nayo ibyo wenda amateka azatubwira ukuri kwabyo nta wabihamya ariko byarashakuje cyane uhere kuri denge niwe asabye guverinoma ko kugira icyo ikora asaba Constant Omari wari uyoboye CAF by'agateganyo kugira icyo akora ariko amateka azabitubwira muri rusange hagati aho wa mukino ukomeye cyane umunsi wa 21 championnat y'Abongereza Arsenal na Man U nabana no munota 88 w'umukino ikaba ikiri ubusa ku busa hagati y'ama teams yombi bivuze ko mu by'ukuri ku mwanya kwabo birakomeza gucira inzira umuvandimwe Guardiola kumworohereza mu by'ukuri ngo kuba kitwara neza muri iyi championnat dore ko mukanya atsinze kamwe Sheffield gahagije kugira ngo akomeze gushimangira umwanya wa mbere kabisa bariza amakena neza cyane katurefere mu mbere mbusa bariza amakena bakongo mane atansi bereso ararangara umuvandimwe Maccabi Glody ararangara kabisa pasa nziza cyane ariko abanyakamera n'umupira baito urenza bwari uburyo contre-attack nza cyane ari bonwe n'abafana b'abakongomani ariko biranga Juma Shabani bakinye vuba atasimbele som bakize zabo bakamerone no b'abakongomani isho tikubita umutwe mu mupira bawufana neza cyane basore kipe ya Kameruni attention umuzamu eto foto neza cyane ashukari do match raza kuryoha nyamara dore match Kongo man hariya wapanwe kabisa ariko hari umufana w'umukongomani aba umusitari muri icami ufite inda dufate nk'inda nk'iz'abantu bose bari muri iki cyumba uziteranyije inda kabisa ufite inda subayita sinzi uburyo wayita nawe ariko ni umusore noneho aba iyo nda abarevanyemo nta mwenda aba yambayeho yashyizeho idrapo rya Kongo. Yes is a marangi. Bino byabarwara tabarana abantu zo bari bagenzi ba. Baranayitwa. Baranayitwaye. Itwaye kimwe cya kane batsinze Amavubi. No mu rero nahoze mbona bigendera cyane ngo muri kimwe cya kane bahuye n'igihugu cyateguye irushanwa. Ngo baragitsinda kandi bamara kugitsinda bakahita batwara n'irushanwa. Agatwara irushanwa. Hareka turebe rero niba ariko biza kugenda cyo gihe umuntu bita Meshak Eliyamana yanjye. Yari yabasoze. Ariko uburyo yagiye nabwo ntabwo urabizi ko bwateje uruntu runtu yagiye yakubuhungira mu Busuwisi merewe nabi muri Congo mwe abantu mwe nimutabara kabisa iminota 18 y'umukino ushushe cyane bariza mu cya Cameroon Gonga pasa ariko mpira bawukuramo neza cyane bakiza izamu tutari umupira muremure imbere hano muvandimwe Juma Ashaban Wadol pira orarenga no kurengorwa na Cameroon. Attention Maccabi Glody. Kiriyo kurengorwa ni kipe ya Cameroon ngo wa Mani Kretanyo. Attention pira ko ngumane bara utwara bara mukuru mu korera kosa. Amukore kosa mufana mwe Gabriel Fispenda akore kosa ria. Ni Martelo iki akwa somo. Kofra yego terwa na Shaban Juma. Jean Florent Ibenge Ikwanga kabari hari ku ntebe igipanga kabisa avuga ati kabisa ndabatoza mpaka n'abanya ariko niyo adahari nabonye bita Pamphile Mihayo Kazembe Pamphile Mihayo ni umutoza mwiza kise cyane ni umutoza mwiza sinzi mpamvu atajya mu hantu uza nge ndiyo mba nka hari bayita Fekofa shyira muri jaro muri Kongo nareka Pamphile akayitoza kabisa bariza mu cyabo Kongo ari hano
Senateri Shoti Nari umuvandimwano yaragerageje uburyo bwiza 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 cyane Fiston Kalala Mayele ariko umupira ariko ushose umuntu bigenze gute nikona nibyo Kongo yamushose nibyo reka turebe kona ikipe y'u Kongo igiye guterwa na Masasi ya Mede Masasi reka turebe ko koko akora nk'ibyizina ry'akare kuri mizinga hari ya Masasi ya Mede nojya gutera umupira Masasi Amede attention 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 Masasi Amede seru ikipe groupe Bezano JS iwawo muri Congo Masasi Amede attention reka turabigiye gutera kufra kona karaka kone berezo ikiri gitego go Anyibukije neza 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 nyakwigendera Patrick Mafisango agasatsi karimo tentire umusore w'umuhanga cyane ugororotse agukubitira fimbo y'umutwe uyu mukanune igitego rero cya mbere tayari kiba kiranyoye kuri uyu munota rwose ya 21 w'umukino RD Congo kimwe ingwe za Congo kimwe Inare, zina ziza kamnun, ubusa, esi moko, iri wawana wakiza kushonda umukara, reka tuwe anga masari kui Kongo nungu nakseri, hagu imitutunga wana kukule unje mchino mbele kurusha kamnun. Kabisa, lilepo, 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 kubita kabisa, ya baba babi, hey, hey, Kongo manano kabisa, bavuga bati turabataka mpaka mpaka mpaka, Haya, sha. Biraho nibereye. Nibutse ko kongo ifite ibikombe bibiri bya cyane. Icyo gihe gifite cyane nyinshi. Cyane. Kandi iri na favori. Nuri yabwe muhabwa amahirwe. Muri cyane. Aba ba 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 kamuni niba yaragerageje mu byukuri. Kujya gushakira muri za COVID. Kino cyaba ari igihano gikomeye kuri bo. Kino cyaba ari igihano n'igisebonetse. Ko byabara gutinya kongo byari buryo umuntu mweretse ku mutinya se uzi kumwongerera n'imbaraga cyane bashoboraga no gufata bari bakavuga mu bantu ya covid abasigaye bakaza bagatera minota 23 rero uyu mukino twa tubizi neza ko ugomba kuba ari umuriro ibishashi bigomba kugurumana hariya yawunde kabisa turebe rero reaction ya Cameroon mu byukuri giye gutoreka niba ari igihugu gikomeye cyangwa niba ari igihugu mu byukuri Gifite abakinnyi bakomeye buri ariko champion abiri hasi binabyo n'icyo bisobanuye buri nta kindi kuko n'abakinnyi bakiri imbere muri champion ah babareba passere batabunaje mu Kongo bani hano attention uko Kongo mana ni cyumuna no rugusiga ariko takre mu rwego rw'ejuru umupira uragenda urarenga mu gikuri ariko bari bakinnye neza cyane neza cyane ariko uyu mudafonse ukomeye cyane Pierre Etame Matanga pira rurenza Kamlun bakamaze je basurwa na Samuel Tofis muri camp buri gihe. Eh. Urumva nka abantu bana rero bari kuganira na Ituba babyirutse abana kuri televiziyo bamona kina i Madrid cyangwa kina muri Barcelona. Eh bahita bumva icyo gukora uretse ko umuntu abatari kimenye byo kuri kwera ku Kongo nubwo yabatsinze ariko urabona ko igifite impamye ari ifite discipline tactico mayo yo komeza kwitwara neza muri umukino akse. Kabisa cyane neza cyane ana Ernesto Luzon Sita Pira. Rengana no gutera kimberezamo y'ikipe ya Republika na Demokarasi ya Kongo rinzwe na Kapiteni Matampi Ngumbile Attention, sore kabisa utsinze igitego Brody Lepo Makabe musore w'ikipe ya AS Vin Club Vita Mariko control iranga kabisa Control irangi iranga gato cyane Cameroon Bari babonye uburyo nabo Agize CEO
Nibaza mwe mu Rwanda harya gahunda zimeze gute? Eh? Rwanda. Ya munze kuyabwira nkavuga ni umunsi muza tuzahare kananye mvuga gutyo. Zabashiki bacu mwanyu uhagije muri sport. Hari kintu kiza kizabanje ndakibabwiye kuko ana mu mitangaza makuru dufite bari goga. Ariko amaze kugenda bazamurugwe gucane kabisa. Bikerekana ko rero umukobwa ndi umuhungu yakora muri sport n'umukobwa ariko. Ariko muri administration y'amakipe mu Rwanda ntabwo niba wenda aribo bitinya simbizi cyangwa se niba system irimo itabafungurira amarembo ariko urabona ko hari icyo gikomeye cyane muri administration ya sport cyane cyane kuba twabonamo abadamatse kabisa bari zamukira katurabe ikipe y'igihugu ya Cameroon Gabriel Fispenda attention Cameroon aragucenga karaga pasi imbere zo Marco agiye gutereka umutwe umuvandimwe no wa man yikre dagmo gonga n'umutwe ari kumuzamo matampile tafatana za cyane gwarundi buryo Cameroon ari wanye mu gikuri oh la la nibyo bwiza cyane free header ariko basanga batampa hagaze neza cyane Cameroon hatumuranye mu kwishyira za champion ikipe bita PWD yibamenda yatwaye igikombe cya championa bwa mbere mu mateka kwa ndashinzwe muri 62 bamenda ni igice cya Cameroon bavuga icyongereza murabizi ko byanateje urunturuntu attention dana kosa ryabaye byateje umwuka mubi abakoresha icyongereza avuga ko babahezwa mu micungire y'ubuzima bw'umunsi kundi muri Cameroon batitabwaho badahabwa agaciro muri iki gihugu 80% ari abafrancophone noneho 20% bakaba anglophone ariko bakaba bafite indimi zirenga 320 mu gihugu cya Cameroon kabisa Anya bari samukira ba Cameroon imbere zo Hidro mupira imbere zamo Martin Loic akwasomo kona ikipe ya Cameroon Martin Loic asomo pira wateraga muri kona ho Cameroon ubona ko yakane nyuma nyuma gutsindwa igitego urabona ko naracutse ikibuga ariko bitarata umusaruro Eka turore Felix Okine Chaude Okine Konga nagatsitsi imbere za murya Kongo isho go Njenga Joseph Yanike Cameroon no Njen Joseph Yannick amakipe makuru nuko abayeho amakipe makuru ikoze ikosa rimwe gusa akwereka ubukuru bwayo intare kandi yamye ari umwami w'ishyamba matampi mi nakoze nibara nubwo uyu musore ari utsinze igitego no kugura ariko ni matampu mwihereka do access abantu rabakunzi bacu iki gitego matampu yagomba gufata uno mupira cyangwa se ko kubita ipfunzi nacashakaga ukajya kura ariko aho kubise agahera ku rutoki aho kubise urutoki rwo agahera rwose wihera umuvandi mutanga shoti koroshe Cameroon kimwe Kongo kimwe uyu mukino ibishashi by'umuriro birazamukira wundi kabisa umuriro byugomba kwaka Muzame matampi ngumbile nga kapiteni Humunu kabisa ufite experience haji shena gwari we Waka gwamye kuba Atangi juhugu waria Ya rasohoka Umundi wa sotu gwama kwa wize ye kumu piru ukura hobjansa wikunze Ara usiku watu gwamu kuchile nge chumu fani mwe ya nike njenge Mwaka ngomana niza mwuchira kura nge mwoso Atansyo Ara kuchenga na kuitu mbelezo Mkonga rungo tukari kumu pira wakura ho Attention contre-attaque ubwo barazamuka birukanga cyane ngonwa manike ndagno Cameroon yasaze irashaka icya kabiri Cameroon attention baramutego kufra ikipe ya Cameroon ni karita y'umuhondo kuri muvandimwe Nathan Idumba Fasika oh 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 wa kanimwe rekutuzi ndabona ibintu bitaza koroha umupira buryo uri ngore nge ngo ntakikare kuko kuba mwiza mubajya murindi ibica burundi hariya biravuza ubuhuha urumva bari gutsinda bagasara byerekana ko icaka riri ku rwego rwo hejuru amakarita y'imihondo ari kugenda aboneka musubirizo kabisa ibi rero byose ndabireba nkavuga nti havuga nti reka nisomere ku mazi kubera ko
ibintu byo biraza gukomera ibintu n'ibindi bindi nyatsa kabisa niko sawa bakoreye muvandimwe akaba ari witwa Martin Loïc akwa somo ikosa akorewe rero na Nathan Idumba Fasika umusore w'ikipe ya FC Saint-Eloi Lupopo amonye mzee isaha tu mzee isaha ya tu mzee akazi ugata abahungu banje prezida w'icyubahiro yayoboye kafu kuva 88 urumva se agera 2016 kabisa mu by'ukuri nyine nabyirukaga numva kafu numva ko isaha yatari nk'ikizi ari nk'imana numva ko atazava kuri uriya mwanya ariko nyine baraje amukubita gapapu bamushyira ku ruhande ariko ejo bundi bamushuje icyubahiro bamugira perezida w'icyubahiro kabisa bakaba ikintu cyiza cyane n'umwe mu bagize uruhare kugira ngo rurushanwa riri kuturyohera rishyirwe nebyo ariko turako fra chepe ya Kameruni minota 31 Kongo kimwe Kameruni kimwe attention ku fra iri imbere gato cyane kuri rwo moso kuri rwo Kameruni bikakora rwo buryo gw'ikipe ya Republika ya Demokarasi ya Kongo attention Steve Roberto Kauni ni Felix Okine Chaude Felix Okine Chaude n'ujya gutera iku France sono mere 18 wa Cameroon Felix Okine Chaude reka turebe ku France ira hano eza cyane metero nka 20 ne chano ne cyasa tuvuye ku izamu rya Congo attention Felix Okine Chaude amasifuzi abwira abantu basore bari gushonda na tiri mwongera zawareho bari saba cyane aba bari strict cyane guhabya ukamenya cyo gukora atansera babwira ati batera we Felix Okine Chaude ati noneho watero gonga n'umutwari yashyiraho akabongosha umuvandimwe Joel Marius Ngoni ati ati ariko mpira ujya hanze gato cyane izamu oh la la hanyuma kunyuma tipe wishyuriye kanuni kwa ni igikoko Yannick Njeng myaka 30 mbona ko niba ari amateke yariye niba ari imyungu yabyirutse arya sinzi ibyo ari byo ariko ramwe mu maso kabana guruka kabisa kava mu nzira kwari cyane mu makipe atandukanye yaciye muri Bejaia yo muri Algeria yaciye mu makipe atandukanye nka Esperance Sportive de Tunis bako afite experience kuba yakinye mu makipe akomeye ntabwo ari ugusaciye muri Sion yo mu gihugu cy'Ubusuwisi FC Sion ngirango ni ikipe nayo izwi cyane kora yimanukiye iwabo kabisa mu ikipe ya nuko hari mu gihugu cya Cameroon imyaka 33 y'amavuko yaratembere cyane ari gusoreza umupira kwivuko attention pia gato mu kibuga reka turebe mufane nje ni Martin Loïc ko asoma basuzi ni magato cyane kumuza mu hashu Kerido atari umupira muri muri cyane ashakisha Steve Roberto Keuni baratwara abakongomani attention yarariye ariko yarariye yarayemo uyu muvandimwe Jeremy Mumbere Mbusa Jeremy Mumbere Ngusia Musa seru ikipe ya SV Club abantu banyenda ka message ngo Cameroon ikizamo iki gitego iguma abantu baraceceka baroca bararumira cyo bakira bataha muri goma mukomere cyane nabari bukavu abantu bari ahantu bita Masisi Masisi baba twumva gatanu kabisa Masisi ariko ngo rahagera ukabona ubworozi buhari inzuri zihari n'aborozi bahari n'amata meza hari cyane kavuga tahantu neza cyane pe Masisi bya Masisi benshi cyane avuga bati turabakurikiye gatanu kandi Kodero kwa mesi minuta 53 nine Kongo kimwe Cameroon kimwe kufura baletera wa Cameroon attention kona ikipe Cameroon Cameroon yasizoye hano yasaze yasizoye nibyo Cameroon yasizoye hano naye ndi umupira mufanwe Joel Marius Ngoni ati ati yashaka kwerekana ko intare zabo mu byukuri zitab imigari gihari zigishinga imigara cyane Eka turebe no corneri Joel Matia Tarayitero ariko bakizi zamu abasore cyipe ya Congo pero gora ko kwa Joel Matia ati attention ara mu protege neza cyane umupira ara mu iba fiston kala na mayele gunda gura na makamero bari utwara hano attention chenga chenga Suizo mpini magato wa chana Steve Roberto Keuni Bariza mchero wa Cameroon nariko Mufani mwe Gabriel Fispenda mpira na utakaza Mayele Aniko mpira Urarenga no kurengorwa ni chipe ya Congo hanyuma kintu umuntu yabwira nuko ya match ya Arsenal na Manchester United yarangiye kare cyane busa ku busa ubusa ku busa rwose no ku match yarangiye aha kanya gato turatwirebera Southampton na Aston Villa eh gura sayine zuzuye aya ano kureba Danny Ings
ahanganye ku rundi ruhande na mutaramu muhanga cyane wa Aston Villa Grealish Grealish na Baros Bakhtin na Bertrand Traore cyane taba Oli Watkins na ba Morgan Sanson kabisa erutse ko marse yabonye ibintu byabaye kuri uno mugoroba habaye ibara abafana barenga 400 bashatse kwinjira ku kibuga cy'imyitozo ku mbaraga ngo bajye kubaza abakinnyi ibisobanuro bizi ko Marseille imaze imikino itanu yose itsinda bizi ko na AVB yatangaje ko mu kwa gatandatu azacaho mpamvu ngo azacaho nuko politike ye ihabanye politike y'ubuyobozi ihabanye we n'ibyifuzo bye abafana barakaye rero bajya kwibariza ibisobanuro batera ama projectile wagira ngo wabonye amafoto yagira ngo ikibuga cy'imyitozo cyahiye kubwo ibyago projectile imwe igwa kuri Alvaro Daniel Alvaro ndera uyu myugariro mu Espagne ucwa cyane warushwana na Neymar wakinye na Paris Saint-Germain mwe batonganye induru zikavuga none match yagomba kubahuza na Rennes saa 3 bahise bayisubika kugira ngo bajye kwiga ku kibazo cy'abafana barenga 400 bashatse kujya kwiyakira ubusobanuro ubuyobozi ku mbaraga iyo ni Marseille Marseille yacu rwose emerewe nabi cyane Alvaro Gonzalez yes mu Espanyol oya nota mirongo itatu n'irindwi rero Cote d'Ivoire Congo Kinshasa kimwe na Cameroon kimwe Cote d'Ivoire hano ubwo yigeze ihagera Cote d'Ivoire byarananiranye Cote d'Ivoire zo zagana izo za Nigeria bihugu nk'ibyo by'ibihangange muri ruhago byaranze za South Africa wapi mkongo manaliza mchiro cheka pasi mirezo atasho walti hanze gato chane kongo ibura amahiri kwe akome chane Ernesto Ruzolo Sita Requi shoti lemere chanu sora vita club Soro chana prega tatuneza chanu Nungunye moso muhanga Are kuri shoti ryurutambi Umuzaba hagara ravuga ati Nzabe mfundi munsi sinze kufuyu munsi Mpira liku kwa mahirwe ye Ucha kuruhande Jari mikome chane Kongo ima zidiva ya chija umurilo Yari cheburi mnye Cameroon Bihugu mikome uziko uri ya Kongo akse Ari cyo cyugu cy'ambere cy'Afrika birabura kitabira igikombe cy'isi. Ibyo urabizi muri 2004. Kabisa. Nubwo cyahuriye n'uruva gusenda. Hanyuma Cameroon yabaye igihugu cy'ambere cy'abirabura. Kigeze muri kimwe cy'umunani cy'igikombe. Kirenze amajonjo. Inabaye igihugu cy'ambere cy'abirabura. Munsi y'ubutayu bwa Sahara. Gitsinze umukino wacyo wa mbere mu gikombe cy'isi. Cameroon imaze no kwitabira igikombe cy'isi inshuro zirindwi. Akaba icyo gihugu cy'ambere muri Afrika kimaze kwitabira inshuro nyinshi byumvikane ko rero cyanabaye igihugu cy'ambere kandi gahigo muri 90 kugera muri kimwe cya kane cy'igikombe cy'isi urumva rero ko mu by'ukuri iki gihugu utacyubaha ntabwo abazi iby'umupira w'amaguru bwajya yicecekera wenda akavuga ibindi ariko umupira w'amaguru uza rero ukurikiranye kuva za 70 kuzamuka yewe no muri za 2000 ugomba kubaha Cameroon kabisa aya Ako rero ibintu bimeze muri cyo gikombe cy'isi muri 74 cyabereye mu Budage bw'Uburengerazuba ni nabo bagitwaye icyo gihe abo bakongomani mu itsinda rya kabiri bari barimo Yugoslavia yabateye ibitego 9 so mu kino zimaze kubonekamo ibitego byinshi amateka y'igikombe cy'isi ugira ngo kabisa ariko mu kongomani 9 yarabiriye Congo ikubitwa na Scotland icyo gihe inatsindwa na Brazil 3 ku busa yavuye muri ibitego byinshi cyane kandi ngo mu ndege baragiye mu Budage Bonn harimo abantu bari bajyanywe na misiyo y'uko ikipe itagomba gutsindwa nuvuga ngo mu mikino itatu bakinnyi batsinzwe ibitego 14 abandi kuvuga urabumva cyane zero kwa bumvise kabisa kufra Cameroon munota 40 mukino my friend uri kuri Radio Rwanda na Magic FM Kongo Kinshasa Cameroon na fish nziza cyane mu byukuri muriro ko ni igihugu cyaje kigira n'abakiri bakomeye mu mateka Makenele nubwo ari umufaransa ariko ni umwana wa Kongo hano cyane abagabo nka ba Mandanda ubona muri Marseille twavugaga abagabo nka Lukaku umukinnyi mwiza wo mu Burundi n'amaze gutsindira ibitego byinshi mu mateka y'ikipe y'igihugu uyu ni umukongomani
ni benshi cyane twaje kuvuga twavuga benshi benshi cyane mu byukuri nibyo komoka muri iki gihugu attention imberesamo abakameroni bari bagerageje uburyo ariko aba akongomani baragoboka tanga pasa no muri imberesamo muri ya Congo shot turitsa ku mupira bakuru neza cyane nagerageje uburyo Joel Marius Ngoni attention go Cameruni Simba. Hey, hey. Oh Camerune, hey Camerunese. Aho vita Bamenda Bamafusa, aho vita Douala, aho vita Garoua, aho vita Yaoundé. Bagiye kukubitira suku suku, bagiye kukumwera icyeri, biturije bameze neza cyane. Deflection. Kwishoti remere ritewe na Felix Okine Chwede Niruhukira mu rushundura Umubandimwe Matampe ahindukira bwa kabiri Kongo yamenyereye gukubita abantu Za fimbo Ubu ni noneho bugarije bakubita fimbo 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 inka Kamerune Kamerune ibitego bibiri Kongo Kinshasa Igitego kimwe Ubwo rero igihe kirageze kugira ngo Nzambe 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 kabisa atabara abana be hakurya hari ya tsere ibintu bitangiye kwa bibi cyane kabisa taza mu kipe Coton Sport igaruwa iwawa muri Cameroon Felix Okine Chwede rekurari rutami akora mu mitana yibwira abatanazi amuvandimwe ahindukira umupira wageze mu rushundura barawuyobya Cameroon Simba yuko natembea msituni kabisa Cameroon bibiri Ingwe zo mu mashamba ya Kongo kimwe. Hey. Abivuze ariko ba Kongo bani bakikine cyafana hari baracyabyina muri stade. Afara ba Kongo. Imatch iri kure kuba yarangira. Ntimushukwe nibyo muri kumva mu kanya Kongo ishobora kuza hano. Ikagucurikira ikibuga kishyura gashyira muri cya gatatu. Kana kuri kosa rikomeye cyane ryo gushaka kugarira. Uravuga uyu muvandimwe. Aka kana muziko rufite imyaka 21 gatsinze iki gitego. Ariko rero kamabwire abantu muri gukurikira cyane muzarebe neza byari ikintu maze kubona muziko cyane ryoshye kurusha kandi ikintu warakibonye ryoshye muziko nta hantu binahuriye abantu hano baritanga ukugu ntabwo batinya kugutambikamo ibitego biri kugaragara muri cyane muzambwire indi kandi mwigeze mubibona benshi baracyari bato urumva na icyambere cyo nabantu bashaka kwigaragaza Icyakabiri nabo bagifite icyaka igihugu bataratangira gutekereza ibya prime. Ikindi cya gatatu barashaka you know kwandika izina kugira ngo nabo bagurishwe mu makipe akomeye. Kino kiba ari ikintu cy'ingenzi cyane mu byukuri. Bera bitandukanye na kan aha abapapa bahembwa benshi arahemba ibihumbi ijana by'amapaundi ku cyumweru yamanutse mu bushengwe muri Afrika. Ariko muri kondisiyo rimwe na rimwe zitaramushimishije ugereranyije n'amahoteli yo muri kampi burayi bagiye gukina za zirige na za Europa. Bimwe rimwe ashwanye na president wa yo confedera wa federation yabo kobera kwa yumva murushije jambo ko ni umustari urumva byose rero bibishize hamwe mu byukuri bituma batitanga nkuko abantu bana muri cyane bitanga kobera umuvu rero atse ko mu byukuri navuga ko yasobanuye impamvu tubona cyane nziza iryoshye kurusha kandi nyamara cyane yakabaye iryoshye yo ifite abakinnyi bakomeye kabisa kabisa minota 44 rero mu kanya gato cyane bamukorera ikosa umuvandimwe Akaba aro witwa Njenga Joseph Yannick mu Cameroon. Amatoza Martin Dungu Mpile wa Cameroon avuga ati mushiremo imbaraga musaza myaka 33. Ndi gucyaje kigira aba batoza bakomeye uri uko bita Jean Paul Akono. Eh Akono. Nabizi kwa naje gutoza hano. Cyane. Reka pe rata hari igihe yigeze ku investisa amafaranga menshi. Umuntu atumwe ngegera. Mutamara none tare kabishize. Urabizi ko Akono bamuzanye. Ari waruvuye kugeza Cameroon kuri final ya confederation imuntu uza muri France cyane tujye banatakaza umuvandimwe forwe kuri match ngera ngo ya demi finale bakina na Colombia bagera ku mukino abantu batsingwa kimwe ku busa cya Thierry Henry bas icyo gihe si yose kabarwe mu gahinda gakomeye cyane kubera uyu muvandimwe wahaguye wo bita
Marc Vivien Fowe kabaritiro rero n'igihembo gikomeye cyane gitangwa na RFI na France 24 gihabwa umukinnyi mwiza w'umunyafrika buri mwaka muri championnat yarahagwa mu France munota umwe nyongera atsera munota umwe nyongera rero biracyari bibiri bya Cameroon kuri kimwe cya Republika ya Demokarasi ya Congo Paris Saint-Germain mani aragucenga neza cyane atani Dumba Fasika attention ari samukira gunda gura nani ya arasamuka yibuta cyane botor Juma Shaban ari kumpira urarenga nubone no kurengurwa na Wadal Juma Shaban arawure muri mbere za muri kubotera ka muri kona nanone kona ariko umusifuza ita asoza igice cy'ambere cy'umukino Nibyo gice cya mbere cy'umukino kikaba akirangiye ari ibitego bibiri bya Cameroon kuri kimwe cya Congo kabisa umuvandimwe ya Nick Njeng lepo na mwanzo gutereka igitego kuri pasi yarahawe na Kabangu ku munota 21 ya Nick Njeng ku munota 29 arayishyura hanyuma umuvandimwe Okine Chewude atereka igitego cya kabiri shot yatereye kure kabisa barariyobya rijya mu rushundura hariya bibiri bya Cameroon rero kuri kimwe cy'ikipe ya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Uko biri kose twashyizwe igorora, abadukurikiye bashyizwe igorora, abakurikirana n'umukino muri rusange bashyizwe igorora, turi kureba umupira ku rwego rwo hejuru, turi kureba umukino umuntu atekereza ko ari final, ariko nyine ni amahari, amateka y'ibintu bihugu byombi, ariko by'umwihariko none na context ya Covid, abakongomani bari bafashe nk'igikoresho Cameroon yari yabatambitse kugira ngo bamwe bakinnyi ntibagaragare byose rero byashyuje umukino cyane bituma ufata intera ariyo mpamvu mu kibuga tubona ibica mu rundi biri kuvuza ubu tubona rwose mu byukuri cyaka riri hejuru cyane twaba turi kubona n'ibitego n'umupira ushimishije muri rusange half time show rero gutanya mu kanya gato cyane Axel twumva ibyo mugenda mutangaza ariko turacyafite n'aba DJ yes turacyafite n'aba DJ izindi gahunda ese n'ero utuza fotora ubukwe tagira gute ubuge n'indo za fotora fisi abantu kugeza rya wari umuntu wari umupro ubukwe bwe azi foto ariko nawe nje afite igipeti bita Alexandre nicyo gishobora gukoramo neza ariko rero ibyo nawe umubaza nawe birakureba tonto Axel Mwe gahunda za gufotora vuba kandi ko bimeze Okay. Katwa kwa kwa gatwa cyane muri Hampton Show, bacyara jorwa na Magic FM, n'imikino ya kimwe cya kane kirangiza mu ricane cyangwa se igikombe cya Afrika cy'abakinnyi imbere mu bihugu byabo. Icyo cya mbere Cameroon 2, Congo Kinshasa 1. Reka tugaruke mu kanya gato. Ka message ke analyse kuri match y'u Rwanda na Guinea Conakry. Toza ikipe y'igihugu ya Guinea. Atuko biri kose mbere yo gutekereza gutwara igikombe akseri tugomba kubanza kwegeza u Rwanda ati ni ikipe tugomba kwitondera kubera ko ifite imbaraga kandi iratakaza match nimwe kugeza ubu ngubu turi kwemeranya no ifite imikino 18 Real ifite 40 ifite imikino 20 ubwo urumva Atletico tsinze imikino yose Yari turusha yari amanota 13. Karita umuhondo ari kuri Cameroon. Karita umuhondo kuri Martin Loic Akwasomo. Martin Loic Akwasomo. Kina nabi cyane hariya. Kubita umuntu inkokora hariya. Sifuza aravuga ati reka ngo hane. Aya. Bari za mukina umupira renga no kuranga rwa. Ne kipe cy'ugo ya Cameroon. Attention. Amakuru ngo rakemo pira. Pierre Tamé Matanda. Attention. Pierre Tamé Matanda, Pierre Arorengura. Cameroon. Attention. Kunda Burana Gonga Mutke, Barota Kaza, Congo Mani Barot Kwaraneza Chani, Jeremy Mbele Mbusa. Attention, Barisa Mutira Congo Mani, Chameka Po, Sari Komu Inyo Magatoya Chani. Attention, Rekatura Barisa Mutira Masasi Amede, Mbelezo, Mariko Baratabara wa Cameroon Mpira. Bakura muri birarangiza attention Masasi Abede ariko bakiziza mu ba Cameroon byari bikomeye mbere zo takaza umupira barotwara abakongomani wowe takura umupira w'umukura ku kirenge takura umupira w'umukura ku kirenge byari bikomeye kabisa attention arako kaneza cyane umuvandimwe kongo yakani hano barakane muzuvandimwe ari za mukira nini ni fasika
Deka turaba Kongo mani atsumuriro ariko Cameroon ni barakipera neza. Attention, ekipe mu Kongo mani arongera arabutwara. Atsa moteri hano. Deka turebe bamutereka hasi musifuzi. Ati haguruka. Ati mu ekipe yepo. Areza mukira karagapo. Sibadol Juma Shaban afati kumuvana Jones Kapango Kadima. Olala. Zamu kerido. Hashu kerido imyaka 26 arasimbuka. Naye babwiye nti iki gihugu gikunze kugira abazamu beza cyane. Sinzi ku isi gihugu kigira abazamu bakomeye nka ba Cameroon. Kuva muri za 80 kuzamuka gera umunsi wa none. Kuko buriya onana ubona afite ikindi gipeti ni kazi niwe. Nawe wari mu izamu rya Cameroon batwara kane 2017. Hari andaho onana na Fabrice onana ngira. Urakoze ah. Niba Fabrice ahubwo ntabwo ari onana. Fabrice niyo ni ondoa ninde. Eh Fabrice ondo. Aha. Fabrice ondoa na onana na bakuze buryo. None umwica zundi mu ikipe y'igihugu. Fabrice nabanje gufata ariko nana kubera ko yagiye buraya akiri kare. Ageze mu ikipe ikomeye bangombwa ntabwo afatira ikipe ya Xibiti Trailing mu ikipe y'igihugu ya Cameroon wicaye. Niba mvura Fabrice ondoa ubari kuri bench ikipe y'igihugu ya Cameroon a tunari kumwe mu itsinda burabyuka neza. Mu majonjoro y'igikombe cy'Afrika nacyo kizabera hano muri Cameroon kabisa. Rero aroko bimeze Joseph Fabrice Ondoa Ebogo. Kabwo ni kubari gukinaye hari uhungura wageza muri Ostende mu Bubiligi. Ah nta urumva ko toroshye. Ariko urumva onana yazamukiye muri Barca. Akushaka aragahanga 2017. 2009 ageza muri Barca afite 13. Gahi bazikwiye. Yakuriye muri Academy ya Eto Samuel Eto Foundation. Nayo numuhanga cyane. No ibaze famiye imwe ivamo onana ikavumo na ondoa. Eh kabisa. Baraza mu cyaka Cameroon reka turabona shaka icyo gatatu Cameroon ariko aracha hehe mu mudu asane abo. Baracha kunda kurana hano atasara mu cenga sizi nyuma gatwa cyane. Ngomwa mari kinyi ndagmo. Atansio Cameroon bakina neza cyane umupira gatse mu kibuga cyane Joseph Yannick. Subiza inyuma mu tour de France Pierre Etame Matanda. Basubiza umuzamu Hashu Kerido. Hashu Kerido, minota 70, Cameroon 2, Congo Kinshasa 1, kino ya 1 cya 4 cya Chan, Mali kuri penalite 5 kuri enye, yamaze kwikomereza kabisa nta kibazo na kimwe. Fite igihugu cyiza mu mpira w'amaguru ku kitagitwara ibikombe, Mali buri imeze nk'Ubuholandi. Ese Ubuholandi bujya butwara ibikombe? Happy. Uretse wenda ero ya 92. Nani sinibuka ari yeye batwaye ariko ubundi ni igihugu kitaje twari ibikombe kipari yowe na Marco van Basten gusimza kwani ku kipe cy'igihugu ya Cameroon Constant Cup injira mu kibuga simbora Fispenda kurandi kwa Cameroon kurandi ku kipe cy'igihugu ya Cameroon baroko ibintu byifashe Minota 19 nibura, minota 19 isanzwe umukino ikaza kuba yuzuye tukamenya iyo Mansour aza kongeraho. Oya, pele nyuma gato cyane, utura defense ekipe ya Congo. Nathalie Dumba Fasika, kina neza. Subiza hirya gato cyane kwa Henoki Nungabaka. Pasa neza cyane, kumuvanimwe Masasi Amede. Ernest Luzolo Nsita, Luzolo acomeka pase. Arinjiro ariko ipasa muremure ahura n'intare hano protoje umupira neza cyane no gutereka imbere samo rya Cameroon Basilua winjiye mu kanya gato cyane mugiye mbona abakongomani bakibyinira ndombora ya soro muri stade ukundi gusimbuza Cameroon yabonye ko abakinnyi baratangiye kunanirwa nibyo nibyo soro mbere nimero 19 akaba ari uwitwa Soga akaba simbuye nimero 15 Brian Soga agiyemo asimbuye 15 Yannick Njeng watsinze igitego cya mbere umusore atsinze igitego imyaka 33 yari hagije kugera n'imirota ku myaka y'iyo ngiyo kabisa ta 72 bamutereka hanze kugira ngo Cameroon yongere humeke Congo iri kubatsa umuriro atansiyo Congo iri kubatsa umuriro bone bari zamukira comeka pase Masasi comeka pase reka turebe Shaban Juma karaga imbere zo Mariko Birananira hano gonga n'umutwe w'umukongomani w'umutereka Sariya. Kina neza cyane wa Cameroon.
Attention, l'équipe est mopira neza cyane hano contre-attaque ahubwo ya Cameroun to libera izamu rya Congo hagarika kina neza cyane hano abasore ba Congo ntumeka passe gato mu kibuga jeremo mu mbere mbusa atumeka passe nyuma gato cyane ko hino kinonga baka inonga baka sizo mpira kuma fandimwe nafane dumba fasika attention. Samochane za chana kongo mani, babuza hoba menera mjikuri. Babuza hoba menera kweri kweri. Championa kongo ya suwitwe, sanga balende, ali yoboye. Hey. Ikuli chena tepe mazembe. Vita ikabiyaga tatu, mwajihe tepe mazembe ya kabiri, ifiti bikombe chuminagiri ni kubijichi jogu, ni ifiti bikombe mjichi vya championa. Mwani kamiluni chipe vita koto sport garuwa, jigaruwa njine. Niyo kipe fiti bikombe byinshi bazi kipe mu cyaro atse ikipe mu cyaro kabiri kipe fiti bikombe byinshi mu gihe ufite bikombe 15 muri Cameroon mwenye amakipe nka za Tonnerre de Yaoundé ni kipe ikomeye cyane na Canodo Yaoundé na makipe abiri amakeba afite ibikombe 6-5 gutyo ni kipe ikomeye muri Cameroon bayita Inio Douara yo Inio Douara kaje fiti bikombe 4 bya champion muri iki gihugu cya Cameroon kabisa. Yote parovuze yitwa SM Sanga Balende SM. SM si SM Sanga Balende. Sa majesté. Sa majesté Sanga Balende ni abud. Ni umuntu ari ambujimai. Ambujimai. Ano twumvira bujimai na ba Kongo. Bujimai na Katanga. Kongo mani kazi barazunguza kibuno hari ya Kristanda atseru murabona. Eh. Kizunguza kabisa niyo mibyinire yabo. Bujimai ni capitale ya Kasai Oriental. Cyitwa inzahabu so no kuburi wawe mu cyumba gacukura inzahabu kayiguye Kongo yigize uzimpamvu yitaga Kongo mbirigi rikorejwe na birigi ariko wasangaga imijyi hafi yose aritirwe abantu mu bwami bwo birigi cyane Leopoldville muri kintu cyose bayitaga Leopoldville ngira ngo ntuza Rumbashi bayitaga Elizabethville yes niba nibeshye ibintu byose nyine byabaga hari ibyo mu bwami bw'Ubirigi ku gahonde zari zimeze kabisa cyo gifitanya amateka akomeye cyane n'Ubirigi kugiye kuraho mu ikipe y'igihugu y'Ubirigi usanga sangozemo abakongomani abakongomani gusa gusa generasiyo zitandukanye wajya kureba noneho abakongomani batuye i Burusiya uretse ko n'abanyarwanda gusari ni benshi bariyo ngira ngo niba atari yo komunote ya mbere cyangwa ya shobora kuba ari ya mbere cyangwa ya kabiri ifite abantu benshi i Burusiya Nimbaba kongomani. Kuko ibuse abanyarwanda bashobora kuba batari abakongomani. Ako wenda bariyo badufari. Ariko nzi ko metro yikubitamo bavuga ikinyarwanda nta problemu. Kuri gare de midi cyangwa gare du nord. Sanga avanimwe ari kwivugira ikinyarwanda. Rwatwumvira mu Bubiligi mwese reka tubasuhuze. Mu by'ukuri tukomeze kubifuriza kugira ibihe byiza. Attention bari samukira nka musore w'ikipe. Ijuga Kongo arakuciye ngo babiri batatu arara imbino. Comeka pasi attention bari zamukira reka turebe imerezo. Umupira ariko muzamu wa Shukerido ahita ufata neza cyane pasi nziza yari hinduwe n'umuvandimwe Makola Jeremy Basilu wa Makola atasaba ari zamukira wa Kamerune tureka pasi bari zamukira imbere za muryango wa Congo tureka pasi Steve Roberto Takawuni imbere zo Mariko teragapira kabiri aho uteye ubona ko asa nkaho yananiwe cyangwa umukongomani bari zamukira ngatse mu kibuga aragucenga byo nihame reka turebe mishe mike tumeka pasi neza kwa Shaban Juma ari samukira kuri andi buryo kina neza cyane umusore muhanga wa Dr Juma Shaban attention karaga pasi neza samukira Jeremy Basiru wa Makola bari samukira kwa ngumane cenga abantu hano bamutereka hasi umusifuzi aravuga ati ntacyo bayi haguruka amasore mu bicane cyane Pierre Tame Matanda Cameroon tumeka pasi neza cyane. Attention. Bari samukira baka ati ikindi kinarenze kuri ibyo irimo abasirikari benshi. Atabakinyi ba peri nibi kipe yubakiyeho igihugu yabo. Ati ni kimenye imenye defense yabo yose ni ya peri. Saza akabakoza analyse ye kuri match twese abanyarwanda bategereje ku munsi bejo. Umunsi urakuza umunsi w'amateka mw'abantu mwe abasenga musenge abirinda covid mukomeze kuyirinda abafata ingamba
abari rya mu nganzo mutangire mutekereza imirongo mwiza mwazandika kugira ngo kabisa insinzi nituramuka tuyigeze tuyigezaho uzaho umuntu kutibagirwa ariko byose tubikora twindira covid 19 kabisa akabara kwemeza wa muzamu twaza dushakisha boss wa Vita twa Bestine Kazadi Nayo numugwiza tu cyane Hari kwemeza rero dushimira abavandimwe badufashije kabisa neza ekip tekinike dufashije majeje akaba aje gusimburwa na DJ Boningo tubashimira cyane dushimire Mama Colette wakomeje kugenzura izi gahunda kugira ngo bigende neza dushimire Fish Images nawe akomeje kugenda kabisa adushyira muri bira byuma by'abazungu kuri kamera kugira ngo ibintu bigende neza ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino cyane dushimire Dinho na Mbappé cyane batwanjirije hano kuri Manchester City kabisa ejo muri muri kumwe n'ubundi muri Premier League muri Manchester cyane kabisa rero ari kwemeza ni DJ Juice ni DJ Calex na Makena bagiye gukomeza kuhatwika mu by'ukuri natwe tugiye mu rugo kugira ngo tukomeze tubumve ubwo gahunda naho ku munsi w'ejo bye bye kabarero aruko bimeze ukomeza kugira ibihe byiza cyane rero umwami w'ijuru akomeza kubarinda umwako w'ijuru bye cyane mutubwira kuri umukino w'abakongomani kabisa maya bamaze kuvamo timpe ya kamera ikomereza muri kimwe cya kabiri kirangiza hanyuma kandi DJ Juice DJ Calex ndetse na Robert Cyohero Makena amugiye gukomezanya kabisa muziki mwinshi cyane bavangavanga hano ibintu byo mu rwego rwo hejuru abantu bibuka kwiga hundi live kuri radio Zos kabisa za RBA ntabwo ari magic gusa na radio Rwanda kuri radio Zos z'abaturage ariko nta kintu cyiza cyakumarira ngo kuko abantu benshi babireba baryamye hani kindi bakora nijoro hari igihe uri bitotse cyane pe rosa ni de tante nize ariko abisiza kubafata neza gatanu kuri gatanu unda yeje tayite rero sasa gahunda yejo bakomeje kugenda batubaza n'amasaha rwose ejo ku isaha 12 mwarabu w'umunyamaroc aramara ku mukibuga na Zambia Stade de l'Unification none se mbere ubwo mbere yaho wabanje ukabwira abantu gahunda ya sport yose kuri magic ukayitukomereza kuri Radio Rwanda kubera ko ejo isamu nani zuzuye Chelsea Burnley tureba niba umuvandimwe atubeshye cyangwa atatiti Thomas Tuchel tureba niba hari kirimo cyangwa nta kirimo Burnley ishobora kumunywa ishobora kumumira musupu rwose hanyuma saa 12 n'igice saa twimarike kuri Magic na West Ham na Liverpool Liverpool nayo yari imaze igihe tubekeretse ko ejo bundi yashimishije abafana kuri match ya Tottenham ariko West Ham iraryana muri no minsi iraguruka cyane urarangarika gusokoza wari bivuze saa 12 byari umukino uzabuhuza Maroc na Zambia hanyuma rero isaa 3 zuzuye ubwo ntarwo tuzarindira saa 3 isaa 2 zuzuye gahunda izabitangiye nta yindi ntumwa Amavubi na Siri National bazatangira saa 3 tuzatangira kubashyira muri mudu saa 2 zuzuye kugira ngo mu Munyarwanda tumwe ijambo kabese reko arihora na ku ikipe y'igihugu yes bizaba ari saa 3 rero kuri Imbe Stadium birumvikana Guinee Siri National Guinee Conakry na Amavubi y'u Rwanda telefone twakira telefone ashatse shara hanga hagati gake hanyuma atugenda tugana ku musoza kugira ngo dusigemo abavandimwe baba DJ ndetse na Makena DJ Calex na DJ Juice ndetse na Makena muza kuba mukomeza mu kanya gato cyane ariko reka twakire telefone za Alo Salama Ari gakenye n'amahoro Okay, nta kibazo. Akoze cyane. Abakongomani baratubabaje. Alo. Yego. Nemeze neza. Yego.
Yego na kundi. Yego yego. Bebyiza na muvandimwe. Okay okay. Alo. Alo. Muvandimwe wapi? Alo. Yego. Turakumva. Alo. Alo. Yego yego turakumva. Nimeze neza cyane. Ubutumwa bundi buri hafi. Yego nta cyane. Baramuntu umwe usuze nziza. Nziza uramazi uramuzi wa gasogi. Nziza. Nziza afite benzi, bayita benzi 15. Bayikoze mu gihumbi 1980. Bayita benzi Kenzi. Bonziza, bonziza. Fite komfora ya byasa. Iteye ubwoba. Nzuri kabisa. Clema y'ubukavu nawe utwihanganishiriza abavandimwe, biba mu mupira w'amaguru. Uyu nawe ati Kongo tuyiri inyuma, ati nubwo byanze, urakoze cyane. Abandi batwandikiye ati Kongo yihangane ni Paul w'imushubi koze nawe cyane Paul. Undi nawe batwandikiye yitwa Sibomana Samuel w'Ikirehe Pati Axel ndabumvira Kirehe Mahama. Kuri tunejejwe no kumva Cameroon igiye muri kimwe cya kabiri, twizeye ko Amavubi azayikubita kuri final, twizeye igikombe mu Rwanda kuko njye na Birose Nijoro uwiteka mbonekeye. Aho yambwiye ko tujye kujya mu byishimo dutegura igikombe ati hadashas bamugani yamvugo abaje n'iki gihe akora Imana Diogene turi ku mwana ngororero ibutezi ati ndabarahiye kabisa gusa ejo sugira azatambikamo ibiri byose. Akora Imana Diogene turi kumwe niyo nari maze gusoma ubutumwa bwe mu kanya mutarama hano ziko ashaka kohereza ubutumwa nka 20 wenyine kuri Facebook, sinzi uburyo babigenza. Hanyuma undi nawe watwandikiye ni Mutagomwa Jeremy ati katso basaza mukurikiye ndi gahombo mu murenge wa Kigoma, mwakoze na hedo saa 3 turabategereje. Undi ni Mutagomwa Jeremy nari maze gusoma ubutumwa bwe n'abandi benshi batandukanye kabisa mwatweretse kandi mwakomeje kuba natwe, mujye no gukomeza kubana natwe. Umuntu abashimira muri rusange aho hari kuri Facebook n'ubutumwa butandukanye se kabisa. Ubutumwa bwinshi rero bugiye butandukanye, tugenda tugana ku musozo. Ni telefone. Alo. Yewe aragiye. Alo. Ngwino ngurura ikibazo. Alo. Yego yego turakumva. Yego kiremeza bite. Yego turakumva Rafael we. Aha. Ya mihangane. Yego yego. Bibaho. Yego yego. Amavubi ejo agomba gutsinda Umunyagineya. Aha. Yewe. Yego yego. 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 Amavubi zagakora. Okay, kategereze turebe. Aka message ke analyze kuri match y'u Rwanda na Guinea Conakry. Toza ikipe y'igihugu ya Guinea. Atuko biri kose mbere yo gutekereza gutwara igikombe. Seri tugomba kubanza kwegeza u Rwanda. Ati ni ikipe tugomba kwitondera kubera ko ifite imbaraga kandi iratakaza match nimwe. Kugeza ubu ngubu turi kwemeranya. Ati ikindi kinarenze kuri ibyo, irimo abasirikari benshi. Atabakinnyi ba peri, niba ikipe yubakiyeho igihugu yabo.
ati ni kimenye imenye defense yabo yose ni ya peri saza kabakoza narizeye kuri match twese abanyarwanda dutegereje ku munsi bejo munsi rakuza munsi w'amateka mw'abantu mwe abasenga musenge abirinda covid mukomeze kuyirinda abafata ingamba abarijya mu nganzo mutangire mutekereza imirongo mwiza mwazandika kugira ngo kabisa insinzi nituramuka tuyigeze tuyigezeho uzaho umunsi wo kutibagirwa ariko byose tubikora twinda covid 19 kabisa akabara kwemeza wa muzamu twaza dushakisha boss wa Vita twa Bestine Kazadi Nayo numugwiza tuno cyane ariko kwemeza rero dushimira abavandimwe badufashije kabisa neza equipe technique dufashije majege akaba aje gusimburwa na DJ Bolingo tubashimira cyane dushimire mama Colette wakomeje kugenzura izi gahunda kugira ngo bigende neza dushimire Fis Images nawe wakomeje kugenda kabisa adushyira muri bira byuma by'abazungu kuri kamera kugira ngo ibintu bigende neza ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino cyane dushimire Dinyo na Mbappe cyane batwanjirije hano kuri Match Crazy Studio kabisa ejo muri muri kumwe n'ubundi muri Premier League muri Manchester cyane kabisa Rero arakomeza ni DJ Juice ni DJ Calex na Makena bagiye gukomeza kuhatwika mu byukuri natwe tugiye mu rugo kugira ngo tukomeze tubumve ubwo gahunda naho ku munsi w'ejo bye bye